wese mu buzima bwe agira indoto, agira indoto zimwe na zimwe, rimwe na rimwe indoto ubasha kuzikabya cyangwa se inzozi ukazikabya, ikindi gihe ntuzikabye. Ngiye ku giti cyanjye rero ndabyibuka byagiye biba nk'urusobe, kuko nkiri muri secondaire numvaga nzaba umunyamakuru w'imikino ku rwego mpuzamahanga. Nabashije kuva mu itangazamakuru ntarabigeraho neza ijana ku ijana, ariko navuga ko nari ndi mu nzira nziza. Ngeze muri kaminuza niga ibitandukanye n'itangazamakuru, ariko sinarigiye kure kubera ko nakoraga kuri radio ya kaminuza. Ntekereza rero ko ku giti cyanjye numvaga inzozi nari mfite mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ku rugero nk'urwa 70% narazikabije. Kuko kera nkiri muri secondaire nafunguraga radio ngiye kumva urubuga rw'imikino, muri njye hagahita hazamo ikintu cy'uko mu gihe kiri imbere, mu myaka iri imbere, ninjye uzaba wicaye kuri mikoro bari kunyumva, ninjye uzaba wicaye kuri televiziyo bari kundeba, ninjye uzaba ufite ikaramu ndi kwandika bari gusoma. Ntabwo navuga ko nazikabije ijana ku ijana, kuko wenda hari urwego ntagezeho nifuzaga, ariko ngiye ku giti cyanjye kugira urwa 70-80% nazigezeho, kuko nabashije kuva mu ishuri mba umunyamakuru ku bitangazamakuru nifuzaga gukorera, kandi mba umunyamakuru reputation numvaga ushaka kugira nk'umunyamakuru narayigize. N'ubu ngubu ngira ngo ni kimwe mu byamfashije no kuba ndahunda ubu ngubu. Njye rero ku giti cyanjye ninjiye mu cyerekezo 20-20 ku rugero rwa 70-80%, inzozi zanjye nari mfite narazikabije. Izo nizo nagize ndi muri secondaire, ariko ngeze noneho muri kaminuza nangiye kwiga amategeko, naho nagize inzozi navuga ko natangiye gukabya muri uyu mwaka 2019. Kuko nkijya muri kaminuza ngiye kwiga amategeko, ntabwo mu mutwe wanjye ko nari umusportif kuva nkiri umwana, kuva kera ntabwo mu mutwe wanjye nigeze ntandukana n'amahame ya siporo n'indangagaciro z'abasportif. Niyo mpamvu navuze nti nanjye ngiye kwiga amategeko, ariko ndashaka ko amategeko nziga ubumenyi nzavana aha ngaha buzamfasha kugira uruhare nanjye ngira mu iterambere rya siporo mu Rwanda. Uyu munsi ndishima kandi ndanashimira Imana ko 2019 irangiye nkora mu nzu y'umupira w'amaguru mu Rwanda, muri iki gisata cya siporo cy'amategeko. Kandi ibyo nifuzaga, kuko nkiri n'umunyamakuru wasangaga ndimo ndakora ubushakashatsi, ibyo nsoma, ibyo nkora byose ari ibintu bishingiye ku mategeko ya siporo. Uburyo isi ya siporo igenda ikura, uruganda rwa siporo rugenda rukura ku isi hose, ariko noneho bikanajyana n'amategeko, bikanajyana no kubahiriza amategeko, gushyiraho amategeko. Ibi byose ni ibintu numva nifuzaga narose kuva nkiri muri kaminuza, navuga ko ntangiye kubigeraho. 2019 nabaye umukozi wa Ferwafa, ndacyakomeza kuba we. Noneho ku giti cyanjye ndifuza ko narotaga kuhagera, ariko si ukuhagera gusa, nashakaga ko noneho njye sinjya nkunda kuba ahantu gusa byo kuhaba, mba nshaka kuba ahantu ku buryo nimpava umuntu cyangwa abantu benshi bazajya banyibukira ku byo nakoze, kuruta kunyibukira ku izina gusa. So ndifuza rero ko hano muri Ferwafa, nk'uko nahoze mbirota kuva kera, bijya bibaho, ntago namara ubuzima bwanjye bwose, ko hari uruhare nanjye nzagira mu iterambere rya siporo, mu iterambere ry'umupira w'amaguru mu Rwanda, cyane cyane nciye mu nzira y'amategeko uyu munsi nshinzwe. Sindabasha kubigeraho uko mbyifuza, ariko uko bigaragara nuko icyerekezo ari cyiza. Inzozi zanjye zari izo ngizo, mu rwego rw'itangazamakuru nakoze mbere y'uko nza ahangaha, no mu rwego rw'amategeko nkora mu buryo bw'umwuga, mu buryo nigiyemo. Byo sindabigeraho ku kigero gishimishije, ariko natangiye kubigeraho 2019, kandi ndabona imbere ari heza ku giti cyanjye, ariko hakaba na heza kuri football y'u Rwanda, kuri siporo y'u Rwanda, cyane cyane mu rwego rw'amategeko. Ngarutse rero
mu rwego rwa siporo, urwego rwa siporo cy'icyerekezo 2020 nubwo navuga ko inkingi zari cyari cyubakiyeho ntabwo siporo irimo cyane mu buryo bw'umwihariko, ariko harahwizamo mu bijyanye n'ibikorwa remezo. Igihugu cyari cyiyemeje kuzagira muri 2020 gifite ibikorwa remezo byiza byo ku rwego rwa mbere ku isi. Ntekereza ko 2020 nubwo tuyigezemo tugifite ubushake na leta ubona ko ifite ubushake bwo gushora imari nyinshi mu bijyanye n'ibikorwa remezo, kimwe mu byo twakwishimira bike abasportifu tubashe kugerana muri iki kinyejana cya 2020 ni ibikorwa remezo. Tugeze muri 2020 dufite Kigali Arena, 2020 ngira ngo tuyinjiyemo hari gahunda zo kuvugurura Stade Amahoro, hari stade twagiye twunguka z'umupira w'amaguru muri by'umwihariko muri mwaka wa 2019 turimo turasoza. Uko bisa kose hari ibikorwa remezo kandi byagiye binafasha igihugu cyacu kwakira amarushanwa yo ku rwego mpuzamahanga. Twakiriye irushanwa ry'abatsinze imyaka 17, igikombe cya Afurika tunagera ku mukino wa nyuma, ry'abatsinze imyaka 20, irya CHAN rikinwa n'abakina mu gihugu imbere. Ntekereza ko ibyo byose twabifashijwemo n'ibikorwa remezo bya siporo, ariko n'ibikorwa remezo mu rusange by'igihugu. Navuga rero ko njye nk'umusportifu ku giti cyanjye, nubwo numva tugeze mu cyerekezo 2020 tugifite ibindi byinshi byo gukora cyane cyane mu iterambere rya siporo, kuko ntabwo rishingira gusa ku bikorwa remezo, ariko kuba bizi bazi ko ibikorwa remezo ari wo musingi w'iterambere ry'igihugu ndetse n'irya siporo muri rusange. Kuba rero tugeze mu 2020 navuga ko hari ibikorwa remezo tumaze kugira byiza byo ku rwego rwiza, njye bimpa icyizere ko no mu cyerekezo 2050 tuzahagira n'ibindi byose abantu tukiri inyuma twarabigezeho. Navuga rero ko ingira ngo iyo niyo nkingi cyangwa se nicyo kintu cyonyine njye nakwishimira nk'umusportif twagezeho muri iki gihe cyose twamaze turi guhirimbanira kugera mu cyerekezo 2020 tukagera ku iterambere igihugu cyifuzaga, iterambere abasportif twifuzaga. Ibikorwa remezo tubigeranyemo nubwo hakiri akazi kenshi ko gukora, ariko noneho ngira ngo igisigaye gushyirwamo imbaraga nuko ibyo bikorwa remezo turushaho kubibyaza umusaruro, kuko kubigira ni kimwe ariko se twabibyaje umusaruro ku rugero rungana gute, byagize uruhare mu guteza imbere impano z'abana b'abanyarwanda mu buryo bungana gute, ngira ngo ibyo byaba ikindi kiganiro cyangwa se byaba indi point of discussion. Ariko icyiza cyo kwishimira nuko hari ibyo dufite, ibihugu by'abaturanyi, ibihugu byinshi muri Afurika ndetse no ku isi byifuza kugira ariko twe dufite. Nikeza rero ko ngubu ibindi byose byo sinabigarukaho, kuko muri iyi myaka nka 20 n'ingahe ishize u Rwanda rwihaye icyerekezo 2020 mu rwego rwa siporo, hagiye habaho ups and downs. Rimwe ukabona aha dufashe umurongo, turi hafi gufata umurongo mwiza, ikindi gihe ukabona ibintu bibi bisiba inyuma. Not seulement muri discipline ya football no muri discipline zose ya sport. So ntekereza rero ko nibyo ahubwo noneho abantu dukwiye kurebaho, kuki tugeze muri 2020, imyumvire ikiri ya yindi, imiyoborere, imicungire muri sport bikiri bya bindi. Ibyavugwaga muri 2020 ishize, mu myaka ingahe ishize, kuki nta gihinduka? Donc ngira ngo aho ngaho niho abantu bakwiye noneho kureba, kugira ngo iki cyerekezo tujye kwinjiramo kindi gishya cya 2050. Noneho nkuko nabivugaga 2020 ntabwo yari ishingiye, inkingi zari ziyubatse ntabwo harimo siporo cyane mu buryo bufatika, ariko noneho twinjizemo siporo, kuko twamaze kubibona ko siporo ari uruganda ku isi hose rushobora kwinjiriza igihugu amafaranga, rushobora kubeshaho abenegihugu neza, rushobora no gutanga imirimo. Ngira ngo byaranahindutse ubu muri gahunda y'imyaka 7 ya guverinoma y'u Rwanda, murabibona ko siporo yabaye sekiteri. Siporo nayo ishobora kugira uruhare mu bukungu bw'igihugu no mu iterambere ry'ubukungu bw'igihugu. Ntekereza rero ko apa ari ibikorwa remezo nashimye ku giti cyanjye tugeranye muri 2020. Ntekereza ko twe nk'abasportifu ntabwo dukwiye kwifatanya n'abandi kwishimira ko tugeze muri 2020 ari intambwe twateye nk'igihugu, ariko nk'abasportifu ntabwo dukwiye kubyishimira 100%.
tubaye abanyakuri tukaganira bigamije guteza imbere gutera imbere dukwiye kwishima nk'abandi banyarwanda ko tugeze muri 2020 ari byinshi igihugu cyagezeho umuntu atatekerezaga natangiye nkubwira ko njyewe kimwe n'abandi benshi nta bari bafite icyizere cyo kubaho cy'ejo hazaza ariko nk'aba sportif reka bitubere umukoro wo kwibaza se kuki tugeze 2020 igihugu ari byinshi cyagezeho ariko mu rwego rwa siporo hakaba hari ibyo tutarageraho mu buryo bushimishije navuze urwego rw'ibikorwa remezo ni sawa ibyo turabikesha volonté politique cyangwa se ubushake bwa leta y'u Rwanda ariko noneho ntabwo siporo yubakira gusa ku bikorwa remezo nubwo ari umusingi ariko siporo yubakirwa no mu miyoborere imicungire za développer za programme zo guteza impano z'abakiri batoya ndavuga youth development programs zihamye zifatika zigaragaza nyine icyerekezo kuko turimo kuko ndamutse n'umusesenguzi ntabwo navuga ko hari icyerekezo twe twari turimo muri sport wenda muze wenda nanabaha n'umukoro muze no kureba politike y'igihugu ya sport yashyizweho 2011-2012 iza kugenda ivugururwa abantu bafashe ikiganiro bakaganira bakareba mu by'ukuri ibyari birimo n'ibyagezweho ibyo twabashije kugeraho nk'aba muri urwego rwa siporo usanga ari biki n'impamvu rero navuga ko icyo cyerekezo gishobora kuba cyarigiye ari mu mpapuro ariko mu bikorwa nta cyerekezo twari dufite reka rero biduha umukoro nk'aba sportif kugira ngo tugire icyerekezo discipline zose football basket ahandi hose tubirangajwemo imbere na ministeri nshya ibyo ni ibintu byo kwishimira ko tugeze muri 2020 dufite ministeri yihariye ya siporo hamwe n'izindi nzego ministeri ya siporo hari komite olympique hari inzego z'abafatanyabikorwa kubera ko ikindi ntavuzeho nifuza nuko tugeze muri 2020 tutarageraho tugeze muri 2020 siporo yacu ku rugero rwa 99.9% igishingiye cyane ku mikoro y'igihugu si bibi ansoa nta nubwo igihugu gikwiye kuyicutsa ariko igihugu gifite ibindi byinshi byihutirwa mu mibereho y'abantu mu buzima bw'abanyagihugu ariyo mpamvu ntekereza ko siporo nk'uko twamaze kubona ko ari uruganda dushobora kunoza neza imicungire yayo imiyoborere yayo imikorere y'ingaga za siporo hakugira ngo ibe umutwaro ku gihugu ahubwo ikaba source de revenue cyangwa se isoko y'ubukungu ndetse no guhindura ubukungu bw'igihugu ntekereza rero ko icyo nacyo n'undi mukoro dukwiye kwinjirana muri iki cyerekezo 2050 kiri imbere ariko tubishingiye ku byo twagezeho muri iki cyerekezo 2020 mu bihe by'iminsi mikuru nk'ibi ngibi bibaye impurirane y'icyerekezo yo kugera mu cyerekezo 2020 kuko ni umunsi mukuru ugeze turizihiza ko tugeze mu mwaka mushya ariko noneho tugeze mu mwaka benshi tutatekerezaga kuba twaragezemo ndifuriza abanyarwanda bose umwaka mushya muhire bazawurye ntuzabarye niko bajya bavuga mu kinyarwanda umuryango wanjye by'umwihariko mama n'abakuru banjye umuryango mugari wanjye uri Cyangugu umudamu wanjye hamwe n'umwana ngo nawe n'umuryango wundi nungutse mu mwaka ushize aba sportif bose bakunze umupira w'amaguru by'umwihariko abakunzi banjye kuko nabo ndabafite nkiri umunyamakuru bakina nyandikira n'uyu munsi mwese bimvuye ku mutima mbifurije umwaka mushya muhire wa 2020 muzawurye ntuzabarye kandi uzababere umwaka wo kongera kwiha intego nshya nk'abanyarwanda mukomeza gufasha igihugu kugera ku ntego zacyo ngarutse ku kindi mwarimu musabye reka mbwire abageze muri 2020 batabashije kugera ku nzozi zabo nk'uko bari barabyiyemeje ko nta gucika intege ko buri gihe duhora turota buri gihe duhora tugira inzozi mu buzima turapanga imana igapangura niko bavuga ibitubaho byose haba ari impamvu niyo mpamvu nshaka guha ubutumwa abadukurikiye bose abakurikiye fan club kuba mutarageze kuri izo ntego kuba mutarageze ku nzozi mwari mwariyemeje cyangwa se mwumvaga muzaba mwaragezeho 2020 ntibivuze ko mutaba mukizigezeho
ahubwo ni umwanya wo kugira ngo mutekereze icyabiteye, yaba impamvu zabaturutseho, impamvu zitabaturutseho. Ibi byose aba ari umwanya wo kugira ngo mwisesengure, hanyuma murebe ko mwakongera mu kuyiha ikindi cyerekezo. Kuko ubuzima ni ukubuhora, ubuzima ni uguhora dupanga, ubuzima ni uguhora dutekereza icyaduteza imbere. Ntabwo ibyo dutekereza byose ariko twabigeraho, cyangwa se ariko twahita tubigeraho ako kanya. Hazamo no kwihangana, hazamo no kurindira umwanya wawe. Uyu munsi ntabwo 2019 natekereza ko ndaho nagomba kuba nyiri ari aho ndi ubu ngubu, ariko ndashima Imana ko umwanya wabyo warageze kandi mbigeraho. N'abandi rero mugire ukwihangana, nicyo kintu cya mbere. Mutegereze amahirwe yanyu, mu kuyategereza ariko munayasunike, cyangwa se muyaforce mu ndimi z'amahanga niko babivuga, kuko ntabwo amahirwe akuzira gusa, nawe ugomba kuyaforce, ugomba kugira icyo ukora kugira ngo agusekere. Mm.